السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. المصدر الثاني من مصادر التشريع aho tuvomaha kabiri cyangwa se isoko rya kabiri mu Buisilamu dufite dukuramo amategeko yacu y'Ubuisilamu as-sunnatu an-nabawiyya ni imigenzo y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nyuma ya Qur'an aho niho ha kabiri dukura amategeko yacu y'Ubuisilamu. Niyo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'an yarashimangiye avuga ati qul Muhammad ivuguti in kuntum tuhibbuna Allah niba koko abantu mukunda Allah subhanahu wa ta'ala niba muvuga ko mukunda Allah fattabi'uni nimunkurikire dukurikire nde dukurikire intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dukurikire ubuzima bwa muranze tumugire icyo tureberaho mu buzima bwacu dukunda imigenzo ye tuyishyire mu bikorwa tuyikunde yuhibbukumullah Allah subhanahu wa ta'ala zabakunda nyuma yo gukunda intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam urukundo rugaragarira herwo kumukunda ni ibikorwa dukora n'ubuzima bwawe ubamo ntabwo ari ukubivuga ku rurimi ngo ibikorwa ukora ibindi ahubwo ni ibikorwa bigaragaza urukundo umufitiye Allah azabakunda sasa ibyo nimubikora wayaghfir lakum dhunubakum Allah nababarira ibyaha byanyu byose ako ni akamaro kari mu gukurikira intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu yindi aya Allah subhanahu wa ta'ala aratubwira ati man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah uzumvira intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam azaba yumviye Allah uwumviye mtume Muhammad aba yumviye Allah kubera ko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ntiyigeze avuga bigendanye no gushaka k'umutima kwe ahubwo ibyo yavugaga byabaga ari wahi ivuye kwa Allah subhanahu wa ta'ala niyo mpamvu hadith z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nazo ni wahi nako nugwishurwa kuvuye kwa Allah ariko ni wahyun ghayru matlu nugwishurwa tudasoma mu sala kubera ko iyo turi mu sala dusoma Qur'an ariko ntabwo yemereye gusoma hadith ahubwo akamaro ka hadith ni he kagaragarira ni mu bikorwa bya buri munsi ukora wari ukwiye gukunda sunna z'intumwa yacu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'an aratubwira ati wama atakumur rasul fakhudhuhu ibyo intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yabazaniye mubifate mubifate gute mubishyire mu bikorwa wama nahakum anhu fantahu nibyo yababujije mubireke muberekeraho ntimukabikore bityo rero bavandimwe b'Islam ko niko gukunda intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mwindi aya Allah ati falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim babandi babemenge bitegure ku isahi yariyo yose Allah subhanahu wa ta'ala ashobora kuba yaba manurira fitna an tusibahum fitna yaba manurira ibigeragezo mu buzima bwo ku isi aw yusibahum adhabun alim cyangwa kabateza ibihano bibabaza cyane bivuye kwa Allah baba ndi banyuranya n'imigenzo y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ibn Umar radiyallahu anhuma yari umwe mu baswaba b'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bakundaga kwigana intumwa y'Imana ku gato no ku kanini cyane kugeza ubwo igihe kimwe bari bari kugenda n'abandi baswaba bageze ahantu hari igiti bagiye kubona Abdullah ibn Umar arunamye kugira ngo ace munsi y'icyo giti kandi atabasha no kukigeraho nta mpamvu yo kunamihari baramubaza ati ya rajul wa mugabo we niki gituma wunama kandi udashobora no gukubitaho umutwe arababwira ati nuko intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yageze aha ngaha arunama ni nayo mpamvu nanjye mbikoze abasaba b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bumviraga intumwa y'Imana ku gito no ku kinini dukunde sunna twumvira byose bavandimwe b'Islam icyanyuma nsorezaho nuko bavani b'Islam uwara mukavuze ngo we yemera ibyaje muri Qur'an yarangiza agapinga sunna uwo ngo ntago bayemera Qur'an kubera iko Qur'an isobanurwa na sunna hari aya muri Qur'an udashobora gusobanukirwa keretse ugiye muri sunna hari amategeko yaje muri sunna atari muri Qur'an ni ngombwa yuko ibi bibiri ugomba kubyemera urugero gusura abarwayi iryo ni itegeko riri muri sunna ariko ritaje muri Qur'an wakadhalika n'izindi suyamu nyinshi zigiye zitandukanye ibisibo gusiba ashura gusiba arafa ibyo byose byagiye biza muri sunna bityo rero ntabwo umuyisilamu yatunganye dini ye neza keretse abanje no kwemera sunna z'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kandi akarangwa no kuzishyira mu bikorwa mu buzima bwa buri munsi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.